Aha ni mu mudugudu wa nyinya mu kagari ka Munini mu murenge wa Ruhango. Ahagana saa 9 z'amanywa nibwo muri uyu mudugudu humvikanye imvururu y'umugabo wari wumvikanye n'indaya ngayibwira yuko ngo namara kwisambanyaza kwihumba 30. Nyuma ariko ngo ntago ariko byaje kugenda kuko ngo yaje kuri ubwishyu. Maze nginda iza kumwambura telefone yari ifite. Ubundi ngo baragundagurana karahava. Nyuma ariko ngo uyu mugabo yaza kwemera gutanga 10,000 by'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ngabashe gusubizwa telefone. Aba ni bamwe mu baturage bagane na Gana BTN TV bavuga yuko ngo bigayitse cyane ndetse ufite umugore n'abana yishura mu ngeso nk'iyi y'uburaya kugeza naho ngo yaje kuri ubwishyu bw'amafaranga bari bemeranywe bigatera imvururu muri uyu mudugudu wa nyinya. Nganje muri kano kabari mpageze mbona indaya bitanyira amana ijaro muri inzu ihageze umuntu bitashe bayi nabo rizi ndizi irahageze ngo uyibwe telefone arahagera ngo uyibwe telefone abaze kuhagera mucece kariko uwo yarongoye namwe ngo namwe 30 amushakira telefone warongoye arayabura amaze kuyabura bajya mu gikari sinzi yamugurije amuguzi amaze kuyamuguriza tugarukana mu kabari tumaze kuhagera amafaranga arishyurwa 10,000 agura indaya amaze kuyatanga nyuma yaho indaya barayikubita bayikubita bayisohora bayikubita hano hanze 30,000 ariko ni ikibazo cyagenze murakoze uyu mugabo Shemayi akuye indangamirwa aho bita ku kirondo amuzanaho bahanyweraga kwa Rigisi amukorera ubusambanyi amwemerera 30,000 yego akimara kumwemerera 30,000 niya yamuha undi amutwara telefone bahita bazamuka ubere aho bita kwa Regisi barazamuka baza kwa mwaka kabari yego bageze mwaka kabari iyo ndangamirwa iyo ndaye ihaye telefone uwacuruzaga yego avuga ko ari 30,000 yari kumuha birangiye abantu babunze amuha 10,000 ariko ikidutangaje n'ukuntu akimara kubona telefone y'10,000 amusoho yamukubita amuhindura umusazi kandi yakagombye kuzuza amasezerano y'ibyo bavuganye ikibazo cy'ubusambanyi bwa hato na hato ntaho butaba nta muntu utari umugabo ahubwo umuntu wabashije kugira icyo gitekerezo agerangizanya n'umuntu uko bakabipanze. Umunyamakuru BTN TV yaje kuvugana na Tuyisenge Shema utunga gatoki n'aba baturage ngo gusambanya indaya amaze akaza kubura ubwishyu. Uyu mugabo yaje kubihakana avuga yuko ngo ari akagambani yakorewe n'aba bagabo bitewe n'uko ngo bari basangiye mu kabari. Nyuma ngo baje kumubona n'amafaranga menshi bashaka kuyamwambura ndetse ngo na telefone yari afite akavuga yuko ngo ari akagambani yakorewe n'aba bagabo bafatanyije n'indaya. Cyacyo gusebanya ibyo ngibyo ni politike bapanze kuko bafitanye gahunda umugore yanyibye telefone bagahita bahurira muri uno muhanda bakaza bakayibitsa uno mucuruzi Regisi nago nigeze sirango bamaze kunyiba telefone barangije barambwira ati wowe kugira ngo ubone telefone yawe nuko duha 10,000 urabitanga mbitanga ngira ngo mbone telefone yanjye aho iherereye ariko uwari uyinyibye bari bafitanye gahunda ari politike bakora haba Tuyisenge ndetse na bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa nyinya bavuga ko ngo abagabo ari 3 ndetse n'indaya bakomeje kugenda basenya ingo nyinshi zo muri aka kagari ka Munini aho basaba inzego z'ubuyobozi yuko ngo bakurikirana aba bagabo naho ubundi bitari ibyo bazakomeza kugenda basenya ingo za bamwe mu baturage. Mudugudu wa nyinya ukunda guhura n'ibibazo ibibazo ari mu tubari dukora neza rwose kweri ariko abantu bagaturuka ahandi bari rwose ni tubiri ariko abantu bagaturuka ahandi kubera ko iwabo nta mitekano baba bafite bakaza baje kunywera inaha ngaha rimwe rimwe bakaza bazanye indaya urumva rimwe rimwe bafite umutekano wacu akababwira ati twebwe amasaha yacu ni saa 3 mutahe tubasubize inyuma rwose natwe umva rwose twirindaga uretse kubaza bakatwinjira ko ubu twabamenye umva cyane umuntu bita Fabiane baramukekaho iki cyaha cyo kugenda asenya ingo kuko hari umusaza bita Ruzima washingiye aho bita kwa Filipo abo mugenzi wanjye urugo rwe rwarasenyutse rwose rusenywe n'uyu nguyu rusenywe n'uwo bita Fabiane niko amakuru ameze kugenda
kugira ngo bashemeye umwana witwa Chameki ni umwana uzi kwishakashakira ubushakashatsi umutungira urugo rwiwe itsinda y'abantu batatu b'abasore umunyamakuru BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango tubabaze byinshi ku by'inkuru ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ndetse nabwo twabandikiye ubutumwa bugufi nabwo ntibarabusubiza mu gihe batwitabira kwagaruka kuri iyi nkuru Uyu mugore ukekwa wo gukora umwuga w'uburaya wanateje imvururu muri uyu mudugudu wa Nyinya umunyamakuru BTN TV yaje kumwegera ngo baganire uyumve nimba ibyo bamutunga hagatuki byaba ari byo maze yanga kuganira nawe bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga yuko ngo naramukagarutse mu mudugudu wabo ndetse ngakagarukana n'aba bagabo bakomeje gusenya ingo z'abagabo bubatse bazabakubitira muri uyu mudugudu iyi ni BTN TV ngende mahoro Samsoni ahandi mu mudugudu Dugudu wa Nyinya ni mu kagari ka Munini kandi ndi mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majyepfo Aba ni bamwe mu barimu bavuga ko kuba bigisha abana bafite ubumuga bwo kutavuga bavanze n'abadafite ubumuga ngo bikomeza kugenda bibagora ngo bitewe n'uko babanza gusobanurira abadafite ubumuga kandi ngo bagasubira inyuma bakanasobanurira abafite ubumuga mu buryo bw'amarenga aho bavuga kuba bakora utuzi tubiri hafi cyarimwe amasaha yo gutaha iyageze ngo bafite umunaniro ukabije urugero ni nk'urwa barimu bigisha muri groupe scolaire Institut Maridone iherereye Inyamirambo babiga irongo ngo haje mu nk'ikibazo cy'imyandiko cyangwa ahandi hantu basaba gusoba ibintu birebire ubona yuko bakunda kuhagera imbogamizi nyinshi ariko harimo abana babasha gutsinda neza ugasanga nabumva arimo arabara n'abadafite ubumuga arabarusha cyane iyo uvuga ubusohora umwuka uzareba nk'iyo uri muri konseri uvuga utarangiza ufamo wananiwe ni yuko ari bimenyetso byo byonyine nabyo burangiza wananiwe urumva rero ni double work aba avuga kandi agakora n'ibimenyetso icya mbere nuko habaho amahugurwa cyane kuri abo barimo kugira ngo bamenye wenda uburyo abo bana batwarwa ariko hagabaho no kubafasha abo barimo kubafasha no mu mibereho yabo urumva nk'ubu kino gihe baragira bati wenda umushahara wabo warazamutse nibyo ariko ku rera umwana ufite ubumuga hari byinshi hari imbaraga nyinshi bigusaba bisaba ko ugomba kuba ufite imbaraga bigusaba ko utagomba kudohoka mu rukundo ku Rwanda Rwanda yisaba Emmanuel umunyamabanga nshingwa bikorwa w'inama nkuru y'abafite ubumuga mu Rwanda nawe avuga ko iby'iki kibazo koko bakizi gusaba ari gukora ubuvugizi abarimu bigisha abafite ubumuga bwo kutavuga ngo bakwiyongera nk'uko abigarukaho buriya muri lebu bashyizeho ishami rishinzwe uburezi budaheza n'uburezi bwihariye kandi muri iyo shami harimo abakurikirana batumva abakurikirana abatabona abakurikirana bize ubumuga bw'ingingo buri cyiciro gifite abantu bagishinzwe icyo bagamije nta kindi rero ni no kongera uburyo abarimu bahugurwa ayo mahugurwa arategereje kuba arimo benshi cyane mu gihugu ni ugushyiramo imbaraga kugira ngo tugire abarimu benshi babisobanukiwe ndetse n'abangaba bafite abana b'umwihariko habihagira abarimu bafatanye mu ishuri ari nk'ababiri kuko umwarimu umwe ntabwo ashobora kwigisha asimura ngo yigishe umunsi wose bishoboka abarimu kandi usanga bahuriza ku kibazo kimwe cy'uko abana kenshi baba bafite ubumuga usanga hari amasomo baba badakurikirana neza bitewe n'uko babigana n'abadafite ubumuga aho bahera basaba Minisiteri y'Uburezi kuba bakwinjira muri iki kibazo bakaba bagikemura ko nanone bagashima ko iyo bari mu bizamini bya Leta akenshi aba bana baba bafite ubumuga bahabwa iminota myinshi kuruta aba bana baba badafite ubumuga Iyo bikoze rero amasaha akamushyirana kumva tuba tumuhohoteye barabikora murabona abisaba bakabemera barabyemeye rembo yarabyemeye ariko ntegeza ko wenda bambyemeye batumva impamvu yari yo ariko impamvu nyamukuru aba ari ingiye Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Uyu muturage witwa Albarwane Jamila Hamudu Salimu atuye mu mudugudu wa Rurembo akagari ka Rubona umurenge wa Nyamyumba wa karere ka Rubavu
aravuga ko arimo kubuzwa amahuye mu nyuma y'ahaburanye mu nkiko n'umuturanyi we witwa Mukabarisa Josephine bapfa ubutaka akamutsinda maze iby'urukiko rwategetse biza gushyirwa mu bikorwa n'umuhesha w'inkiko w'umwuga. Nyuma y'irangizwa ry'urubanza ngo uyu muturage yatunguwe no kubona itsinda ry'abayobozi bari mu mubitsi w'impapuro mpamo z'ubutaka mu ntara y'Uburengerazuba ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu baje bashaka kongera gupima ubutaka bwe, kandi ikibazo cyararangijwe biramuyobera kugeza ubu uyu muturage akaba avuga ko nta mutekano afite. Ngewe ngaba narefite ikibazo n'umuturage kikaba icyo kibazo cyararangiye nguko byabayemo ibintu byanturu cyane bigaragara ko twajya mu buyobozi tujya mu buyobozi ibibazo birashira mu Ruhengeri baca urubanza ko ari njyewe usinze bambereza n'impapuro irimo kashe ya mburuza byose birarangira. Bimaze kurangira baraza muri harimo ibintu byinshi by'amanyanga. Presidence yaje kubyinjiramo bahita bafata decision yo kuvuga ko hari ahantu ari njyewe ahasindiye kwarahanje. Baraza tushiraho borne ngiye kubona mbona message ya vite ya vuba vuba. Madami turakushaka saa yine turaza kukusura. Bageze hariya umuntu atangiye kuvuga ni uyu nguyu Jean Claude. Avuga ko baje hariya gufata bwa butaka bwo muri presidence bampimiye baje gusa puf. Kandi ziko mu Rwanda ari igihugu kiza ari igihugu kigendera ku mategeko. Tunabihawe na rukiko baraza barabikemura bamaze kubikemura. Norukiko narwo gwaje rurakemura ndafite n'impapuro zanje za mburuza ndazifite. Kubera uburyo uyu muturage avuga ko arimo kubuzwa amahwemo aratabaza inzego zo hejuru zirimo na perezida wa Repubulika kugira ngo zinjire muri iki kibazo hanyuma ko ratuje kandi afite n'umutekano. Ngewe ngabasaba perezida de la Repubulika vraiment yambabarira excellence nziko urambona cyangwa abandi barambona ukanyoherereza umuntu akaza tukaganira ibintu ndavugira hano kuri kamera ndi hano ariko ningaho ndabwo mfite umutekano kuko sinzi icyo bari kupanga sinzi icyo barashaka sinzi nicyo kituma navuze reka mvuge kuri television bose babimenye et même l'excellence nawe abimenye barebe ukuntu bamfasha noneho ngora akazi kanje neza ziko mfite umutekano. Bamwe mu baturage bazi neza imiterere y'iki kibazo baravuga ko igitsinda ry'abayobozi barimo n'umubitsi w'impapuro mpamo z'ubutaka mu ntara y'Uburengerazuba ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bashakaga gukora bidakurikije amategeko kuko ngo urubanza rwari rwararangijwe n'umuhesha w'inkiko w'umwuga ahubwo ngo hashobora kuba hari ikibyihishe inyuma. Umuhesha w'inkiko w'umwuga Maitre Nsengiyumva Jean Damascene ari nawe warangije uru rubanza aravuga ko ibyo iri tsinda ry'abayobozi ryashakaga gukora bidakurikije amategeko ndetse ko bisa n'iterabwoba bashyira kuri uyu muturage. Jean Claude Tuyisenge ni umubitsi w'impapuro mpamo z'ubutaka mu ntara y'Uburengerazuba wavuga ko ibyo bari baje gukora babitegetswe n'urukiko ko basubiramo ibipimo by'ubutaka bw'aba baturage gusa ngo bangirwa n'umwe muri bo ko bakora icyo gikorwa.
yabo umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ari kumwe n'iryo tsinda bwana Nzabona Imade Gratias yaba na Mukabarisa Josephine ufitanye ikibazo n'umuturanyi we bose ntibashatse kugira icyo batangaza hagati ariko iyo uganiriye na bamwe mu bakurikiranira hafi bijyanye n'iki kibazo bavuga ko gikwiye gukemurwa mu bushishozi hatabayeho kubogama cyangwa samaranga mutima Gaston Nirembere BTN TV.